Liza wamushyingiye uhumirije byaro gutunguye kucyumva asenyera umwana wawe ubuse Liza aragaruka mu rugo gukurya I'm really sorry. Nshobora kuba narakwitwayeho nabi ibyo umaze hano ariko hama umbabarire no ma it's fine rega nanjye ndi umuntu mukomba ndeba like ibyo byose biri kuba hano icyo dusabwa twebwe ni ukubona umwavoka kandi ubizobereye wabasha kwinjira mu bintu deep akabasha kuduha umusaruro tumwitezeho aho kugira jyewe ndandukane nawe cyangwa nkubone ubayeho nabi papa avuga gake natandukana n'amakuru ata bikaba mu nzira aho umusaruro kutayinda mwana kundanaga umusore wala mukundaga nimba umugore ari kukwereka icyubahiro nawe nyine kimuhe mwihe nyine gute mbimwerekana mwereka gute uwe cyambere umugore mukubita urukundo ubundi hahire rimwe papa muti bintu numvise nibyera ibiki bibazi bafite umugore bakwihebeye ukaba uri muri razi nyanza